Amasomo yo kuri uyu wa kabiri w'icyumweru cya gatatu cya Pasika. Ayo masomo ni ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa 7 umurongo wa 51 kugera mu mutwe wa 8 umurongo wa 1a. Zaburi ni ya 31:30 mu dukubo. Ivanjili ni ya Yohani umutwe wa 6 umurongo wa 30 kugera ku wa 35. Isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Nuko Sitefano arababwira ati, bantu b'ijosi rishingaraye, bantu banangiye umutima n'amatwi, mugahora murwanya Roho Mutagatifu, muri kimwe n'abasekuruza banyu. Ninde mu bahanuzi abasekuruza banyu batatoteje, ndetse bishe n'abahanuye mbere ukuza kwa ya ntungane imwe ubungubu mwagambaniye maze mukamwica. Mwahawe amategeko muyashyikirijwe n'abamarayika, nyamara ntimwayakurikiza. Ayo magambo ya Sitefano arabarakaza, bamuhekenyera amenyo. Naho we yuzura Roho Mutagatifu, ahanga amaso ijuru, abona ikuzo ry'Imana na Yesu ahagaze iburyo bw'Imana. Nuko aravuga ati, dore ndabona ijuru rikinguye n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bw'Imana. Bahera ko bavuza induru, bipfuka mu matwi, maze bamwiroheraho icyarimwe. Baramukurubana no hanze y'umujyi bamutera amabuye. Abamushinjaga bari barambitse imyambaro yabo imbere y'umusore witwa Sawuli. Igihe bamuteraga amabuye, Sitefano asenga agira ati, Nyagasani Yesu, akira ubuzima bwanjye. Nuko arapfukama maze atera hejuru ati, Nyagasani, ntubahore iki cyaha. Ngo amare kuvuga ibyo araca. Sawuli nawe yari mu bemeye ubwo bwicanyi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Uhoraho, nshyize roho yanjye mu biganza byawe. Uhoraho, mbere urutare rukomeye n'urugo rucinyiye nzakiriramo. Koko rero niwe rutare rwanjye n'ingabo inkingira, nyobora undandate ubigiriye kubahiriza izina ryawe. Uhoraho, nshyize roho yanjye mu biganza byawe. Nshyize ubugingo bwanjye mu maboko yawe, ni wowe uncungura. Uhoraho, Mana nyir'ukuri. Nanga abayoboka ibigirwamana bitagira shinge. Njyeweho niringiye Uhoraho wenyine. Nzabyina nishimira cyane ubudahemuka bwawe, kuko wabonye akaga ndimo. Uhoraho, nshyize roho yanjye mu biganza byawe. Uruhanga rwawe nirumurikire umugaragu wawe, maze unkize ugiriye impuhwe zawe. Uhoraho, ubishingura aho uhisha uruhanga rwawe, kure y'ubutiriganya bw'abantu, ukabibika hiherereye kure y'uruvugo rw'abantu. Uhoraho, nshyize roho yanjye mu biganza byawe.
Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Yohani. Nuko muri icyo gihe babaza Yezu bati, ikimenyetso utanze ni ikihe ngo tukibone maze tukwemere? Ukoze iki? Mu butayu basokuruza bacu bariye manu, nkuko byanditswe ngo yabagaburiye umugati uturutse mu ijuru. Nuko Yezu arabasubiza ati, ndababwira ukuri koko, Musa si we wabahaye umugati wo mu ijuru, ahubwo ni Data ubaha umugati w'ukuri wo mu ijuru. Kuko umugati Imana itanga ari umanuka mu ijuru kandi ukazanira isi ubugingo. Nuko baramubwira bati, mwigisha, jya uhora uduha uwo mugati utubwiye. Yezu arababwira ati, ni njye mugati utanga ubugingo. Unsanga wese ntazasonza bibaho, n'unyemera ntazagira inyota bibaho. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Yezu Kristo akuzwe. Kuri uyu munsi Yezu Kristo wapfuye akazuka aje adusanga mu ijambo rye kugira ngo akomeze ukwemera kwacu muri we, ko yatsinze urupfu, ko ari muzima, ko ari umutegetsi, ko ari umukiza. Uyu munsi rero araduha urugero ku buryo bwihariye rwa Sitefano, urupfu rwe. Araduhaho urugero uburyo uguhorwa ubumaritiri bw'isezerano rishya, uguhorwa Imana ihoraho gushya. Uburyo Sitefano yishwe butandukanye nubwo abandi bose bashobora kwicwa batazi Yezu Kristo. Urupfu rwa Sitefano rutandukanye n'urwo bamwe bo mu isezerano rya kera bagiye bagerageza guhangana n'ububi bw'abantu. Aho bitandukaniye nuko nyine Yezu Kristo yazutse akava mu bapfuye kandi akohereza Roho we Mutagatifu, akamuha abantu bose bamwemera, ku buryo mu kanwa kabo hasohoka gusa amagambo ya Roho Mutagatifu, baba bari mu byiza cyangwa mu byago. Sitefano rero urupfu rwe rushushanya urwa Yezu Kristo nyirizina, cyangwa se twavuga tuti rusubiramo urwa Yezu Kristo. Abamaritiri bose, abakiriziya bose yemeye ko ari abamaritiri, ni abagiye nyine basubiramo urupfu rwa Yezu Kristo, bakicwa nk'uko yishwe. Nta muntu atuka, nta muntu ashaka gutera ubwoba ati nkoraho wirebere, ahubwo byose akagenda bitura se kugera ku ndunduro, akabarebana urukundo abo bagizi ba nabi, ndetse yarangiza akabasabira imbabazi, akabasabira ibyiza. Dawe bababarire kuko batazi icyo bakora. Ibyo rero Sitefano kimwe n'abandi bose bamukurikiye bagiye bahorwa Kristo, bagiye berekana ubwo bubasha Yezu Kristo afite ku rupfu. Ntabwo baterwa ubwoba n'urupfu ngo batangire gupfupfunukwamo n'ibitutsi, cyangwa se ngo ubugome bubavumbukemo, cyangwa se ngo ubwoba bubuzure. Ahubwo buzura ubwuzu, bakuzura ineza, bakuzura urukundo, bakuzura amahoro, kuko baba bazi neza ko ikuzo ryabo, nyaryo barimo kurikozaho imitwe y'intoki. Bagenda bemye bagana Yezu Kristo wazutse.
nawe bashatse kwihimuraho cyangwa guhima, ahubwo babasabira. Nguko uko rero Yezu Kristo atwereka Sitefano urugero uyu munsi, kugira ngo twebwe ubwacu abo twateraga imigeri kuko nabo bayidutera, aho twarebaga igitsure kuko nabo bakitureba ari byo twitwaje, aho twahoraga tuvumagiza kuko nabo batuvuma cyangwa batuvumye, aho twari tugambiriye kugirira nabi cyangwa tutifurizaga ineza namba kubera ko nabo batugiriye nabi, ibyo byose biranduke muri twe, n'ibindi byose tutavuze biranduke muri twe mu izina rya Yezu Kristo wapfuye akazuka. Urupfu rwa Sitefano, urupfu nyine rw'umumaritiri, rwerekana ko Yezu yatsinze urupfu pe. Ariko si urupfu gusa yatsinze n'ubugome, yatsinze icyaha, yatsinze amahane n'indwano. Ibyo byose Sitefano arabigaragaza. Baramugirira nabi, we ntagire nabi musohokamo, haba mu byo akora haba mu byo avuga. Ibyo byose ubasha bwa Roho Mutagatifu, Roho wa Yezu umurimo bwatsinze ibyo byose. Kandi urwo rupfu arimo gusanga nta rufitiye ubwoba na busa, ntabwo arimo gushengerera barimo kumugirira nabi, ntabwo aribo ntabwo abatindaho, ahubwo ahanga amaso Yezu. Mbese nka bya bindi Yezu yatubwiye muri Luka 21:28 ati, nimubona bigenze gutyo muzubura amaso mukomere, kuko igihe cy'uburokorwe bwanyu kizaba cyegereje. Ntabwo rero Sitefano yatangiye kongeza ubugome bwabo cyangwa se kuburirimba, ahubwo yarangamiye ubwiza bwa Yezu Kristo uhagaze iburyo bwa Se. Ndabona iryo kuzo rya Yezu Kristo rimushashagiraho, abengera n'ikuzo nk'iry'abamarayika. Igihe yari yuzuye atyo Roho Mutagatifu, abandi bakarushaho kuzura ubugome, ariko ibyo byose ntibigire icyo bimuhinduraho, ntibigire icyo bimuhungabanyaho, akomeza kwishyira mu biganza bya Nyagasani Yezu. Yezu rero muri igihe cya Pasika tugana umunsi wa Pentekosti, aratwigisha rwose guhindura imibanire yacu n'abo twita babi, cyangwa se n'abantu batugirira nabi, atari iby'amagambo, cyangwa se abantu batugiriye nabi ku buryo bufatika, atari ibintu byo kubabeshyera cyangwa se gukabya. Ubugome ni ukuri muri iyi si, umutima wuzuye inabi. Ibyo byose rero uwo byihonzeho akenshi nawe bimusiga nk'imvune, ntaho bijya bimusigaramo. Bangiriye nabi, nanjye reka ngire nabi. Mu yandi magambo, Sekibi we ugaba ibyo bitero byose akoresheje abambari be, abashaka no kurimbura roho z'abantu, kugira ngo abantu bose babe babi, barebe nabi, bavuge nabi, abantu bahore bahiga abandi. Ijambo kubabarira risibangane mu buzima bw'abantu, ahubwo kwihorera bihabwa intebe. Abantu bahiga abandi, ngiyi intero y'amashitani. Aba Yezu Kristo rero buzuye Roho Mutagatifu, iyo ndirimbo ntabwo bayikiriza. Kandi Yezu Kristo uyu munsi aduhaye Sitefano Mutagatifu urugero rugomba gukurikizwa niba koko twitwa aba Yezu Kristo. Kimwe ariko mu bintu bituma hari tunangira umutima nyine tukagira iyo nabi, umuntu agatangira agahekenya amenyo nk'uko bariya bahekenyeraga Sitefano,
akumva yakwiroha ku bantu bose bagize n'abakiriye wakica. Nuko nyine ni ubwoba bw'urupfu dufite, ubwoba bw'urupfu. Ese tuzamenya ryari ko Yesu yazutse bavandimwe ava mu bapfuye? Inkuru nziza se ni amagambo? Yaba ari inkuru nziza kisi niba idashobora kudukiza ubwoba bw'urupfu? Yesu Kristo yarapfuye arazuka kugira ngo adufungurire amarembo y'ubugingo bw'iteka, adukingurire amarembo y'ubugingo bw'iteka. Kuki tutabyemera? Sitefano rero aduha urugero uyu munsi. Twebwe abakristo tugomba kubaho duhereza ubuzima Nyagasani, aho kubaho dushaka Nyagasani rwose ngo wabaye undinze nibura amajoro abiri, yabira agashira, wakongeraho nibura irya gatatu, kuzageza ryari se? Kuko ubuzima yaduhaye bufite agaciro, kuburinda ni ngombwa. Ariko ntitugomba kwibagiza ko ubuzima burimo kuza ntaho buhuriye n'ubu, burusha agaciro kure. Niyo mpamvu umukristo atagomba gutinya kuva muri ubu buzima ajya mu bundi, ari nabwo bwacu, ari naho iwacu. Aho guhora umuntu avuza induru y'amasengesho avuga ati Yesu rwose ko ngukunda wangikije indwara kureba igiye kumpitana. Iryo sengesho koko rwose rifite agaciro, kubera ko Yesu ni umunyampuhwe. Ariko ryaba ryiza kurushaho umuntu avuga ati Nyagasani Yesu nishyize mu biganza byawe, urankunda ndabizi kandi nta kikunanira, warapfuye urazuka. Igishimishije kuri nge ikiruta ibindi si uko nkiza kugira ngo ngume hano, ahubwo ikinshimishije ni uko unkiza ibyaha byanjye ukampindura ku buryo mpinguka imbere yawe nkeye ndi intungane. Koresha ubu burwayi bwanjye, koresha ububabare bwanjye, uhindure umutima wanjye, untagatifuze, maze nzi wawe nta nenge mfite, nyuhagize amaraso yawe Nyagasani Yesu. Ubuzima bwanjye mbushyize mu biganza byawe kugira ngo ubutagatifuze, igihe ushakira cyose ubutore. Kubera ko urankunda ntushobora kungirira umugambi mubi. Ubuzima bwanjye mbushyize mu kiganza cyawe. Isengesho ry'umutagatifu, umuntu wabohotse ku buzima, umuntu wabohotse ku rupfu. Yesu Kristo rero yarapfuye arazuka rwose. Yesu Kristo yarapfuye arazuka, ntawe ugomba gutinya gusenga nka gutyo. Ijuru ni ukuri, Yesu Kristo ni muzima, abatagatifu bariho, kandi ubutagatifu butangirira hano munsi. Umuntu yemera ugushaka kwa Yesu Kristo ku buzima bwe. Ariko umuntu rero utarangamiye amaso nka Sitefano ngo arebe hejuru, ahubwo akirebera hano ku isi, akareba abantu b'abagome ati nanjye reka nze mbereke, uwo muntu uhora arira ngo arapfuye. Mbega ukuntu umuntu ateye agahinda. Ese tuzumva inkuru nziza ryari? Ibya muntu koko iyo ubitekerejeho rimwe na rimwe wumva bisekeje cyangwa biteye agahinda. Niyo mpamvu kuri twe Yesu Kristo ari inkuru nziza. Yesu Kristo wapfuye akazuka kuko aza guhindura icyerekezo cy'ubuzima bwacu. Umuntu yarebaga mu isi, ahantu hatazagira uhankura, avuga mbega amahirwe n'abangize nigendeye, mbega ahantu heza we, atese hariya koko nzajyayo ryari. Kwemera Yesu Kristo ko yapfuye akazuka bihindura icyerekezo cya muntu. Nuko rero uwo muntu nyine avuka arira agapfa arira, umva atari agahinda. Aravutse
ati ndavutse we ubu koko mvutse ndeba. Nuko akarwara kamukoraho, ayiwe ndapfuye we, ariko se kuzageza ryari? Koko ubu ngubu twebwe ririya jambo rya Sitefano ntiritureba? Ati bantu b'ijosi rishingaraye, bantu banangiye umutima n'amatwi, mugahora murwanya roho mutagatifu. Koko twe ntabwo tunangiye, twararize tuvuka, none turimo turarira ngo turapfuye. Rwose tuzahora mu marira kugeza ryari? Tuzumva ko Yezu yazutse kugeza ryari? Tuzemera ryari ko Yezu Kristo yazutse, ko yadukijije umurage w'urupfu, ko yaduhaye ubugingo bw'iteka? Sitefano rero araduha urugero nyine. Ntabwo yavuze ati Yezu mu izina ryawe, ati hagarika aba bantu banywa kuntera amabuye, nzi ko uri nyir'ububasha, ati maze urinde umugaragu wawe. Ntabwo yasenze atyo, ahubwo rwose yabwiye Nyagasani Yezu ati Yezu we, Sitefano nyine yabwiye Nyagasani Yezu ati Yezu we, Nyagasani Yezu akira ubuzima bwanjye. Ngo akingire ubuzima bwanjye, akingire ubuzima bwanjye. Dore barimo baratera amabuye, Nyagasani Yezu we, Yezu nshyira mu rutare maze amabuye yo kungeraho. Ntabwo ari uko yavuze. Yezu nshyize ubuzima bwanjye mu biganza byawe. Isengesho, ubuzima bwanjye ndabuguhaye. Kuki twe tudashaka kurekura ubuzima bwacu ngo tubuhereze Yezu? Umuntu arwana ngo adapfa. Dukwiye kurwanya intambara yo kwitagatifuza, aho guhora turwana iyo kudapfa. Tukarwana iyo gupfa ku cyaha, tukarwana iyo kwakira Yezu Kristo no kubaho muri we. Urwo ni rwo rugamba nyarwo. Yezu Kristo ni muzima, Yezu Kristo ni umutegetsi, Yezu Kristo ni Nyagasani, n'urupfu ararutegeka. Erega kumuhereza ubuzima gutyo si ukuvuga ngo urarapfuye, kandi naho wagenda urahirwa, aho ugiye harutaha mu ijuru hamwe na Bikira Mariya hamwe n'abatagatifu. Yaba twemeraga ko Yezu Kristo yazutse koko, twabaho turi abigenge imbere y'urupfu, maze ntitugire abantu dushaka natwe kurutsindikaho kubera ko nabo bashaka kurudutsindikaho. Ahubwo tukagirira impuhwe abaduhemukiye bose, kubera urukundo Yezu adukunda, kubera urukundo tumukunda. Iyo ni inzira y'ubutagatifu, ni inzira y'ubumaritiri bushyashya, ubumaritiri bw'isezerano rishya muri Yezu Kristo wapfuye akazuka. Singizwa Yezu Kristo warapfiriye ukazuka. Uwo Yezu tubwira uti njye ndi umugati utanga ubugingo, ni nyir'ubugingo. Uwo ubwiye utakira ubuzima bwanjye ni nyir'ubugingo. Sitefano rero nanone aratwigisha gusabira abanzi. Yezu nyine aremera arapfukama rwose, utubaraga dukeya yarasigaranye akubita amavi hasi, ati akira roho yanjye. Iryo neza ryabanje ati Nyagasani ntubahore icyo cyaha, Nyagasani ntubahore icyo cyaha. Abakristo bagombye gusabira abanzi babo batyo igihe cyose. Wakumva kanaka ko akuriho ashaka kugirira nabi, Yezu we ntumuhore icyo cyaha, aho gutangira imivumo, gutangira ibiki, ati mwihorera yo kagira gutya na gutya araka, kandi mwembi mwahagejwe. Hariya magambo ya Sitefano aho sa yacu. Bantu b'ijosi rishingaraye, bantu banangiye umutima n'amatwi, mugahora murwanya roho mutagatifu. Kuki turwanya roho w'urukundo? Kuki turwanya roho w'amahoro? Kuki turwanya roho wo kubabarira, roho w'impuhwe? Kuki turwanya roho wo kwihangana? Bavandimwe,
mu izina rya Yezu Kristo twakire Roho Mutagatifu ahindura ubuzima bwacu, tugire intungane, maze duhore dusingiza Yezu twishimye nta kiduteye ubwoba, kuko tuzi neza ko turi mu biganza bya Yezu Kristo watsinze urupfu akazuka. Mubyeyi Bikira Mariya dusabire kuba intungane, kuba abatagatifu. Singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka.